reka mbaye kaze twakoze ngo komeje gukurikirana ino media TV nkuko mbizi rero umunsi ku munsi bagezeho bya biganiro byiza mukeneye bashimisha bimwe bigenda bihindura byinshi cyane mu mibereho yanyu ndetse n'ubuzima bwanyu bwa buri munsi icyo musabwa nta kindi ni ukuduha ibitekerezo mugakora subscribe share like ndetse na comment hari ikiganiro wifuza ko twakubwiraho hari ikiganiro twifuza ko twagusubiramo cyangwa se inama igitekerezo n'inyunganizi kugira ngo binusheho kugenda neza gatanu kuri gatanu mavuta yego umunsi rero abakunzi bacu badukurikirana kuri ino media TV barifuza ko uyu munsi nk'uko risanzwe tubaryohereza yego tubaganirize uburyo basomana ase ubundi gusomana nta kamaro kabyo yewe karahari cyane gute karahari kuko ushaka gusoma umuhungu ashaka gusoma nk'umukobwa umukobwa akamwagira arange neza cyane rwose agafite amurimo akarusha akuna akarushya mu kanwa k'umuhungu akamuhatira aranga gusomana ikintu cya mbere ukibwiye ko ni ibyishimo yego ni ibyishimo hariho ubwoko butandukanye bw'utubizu turagira ngo utangire utubwire utubizu bitandukanye bisobanure se kano kabizu gakoreshwa he kamaze iki mbere yuko twinjira no kuri kiranga cyangwa se akabizu kanyako akabizu kanyako buriya rero ni akabizu umuhungu asoma umukobwa kwibera kariya karamushimisha cyane ariko hari n'utundi tubizu dutandukanye hari n'utundi tubizu tugira watangira tubanza tunyuriremo tumenye se ni utuhe tumaze iki dukoreshwa he inaneze bite hari utubizu dutandukanye hari akabizu ushobora gusoma umukobwa ku munwa hari n'akandi kabizu ushobora kumusoma yenda tuvuge urugero nko ku gitsina reka twinjire mu tubizu dutandukanye turebe se aka gakoreshwa he si byo mbere na mbere watubwiye ngo ku munwa ku munwa gute kuriya bisanzwe akubiteho gusa yagenda bite ku munwa nitiraranga ok nitiraranga iyo bayikoresha gute cyangwa se ikoreshwa ryari ikoreshwa nk'iyo nk'umuhungu n'umukobwa bari kumwe n'urugero yenda tuvuge bararyamye cyangwa se baricaye bishimanye ukabona nk'umuhungu asomye nk'umukobwa ukabona n'umukobwa nawe aramusomye bagahana tiraranga ururimi mbese tiraranga umuntu uwo ari we wese wenda umuntu wese mushobora guhura umuntu wamusoma nta kibazo mbese umuntu wese ariko uwo mwishimiye hari uwo utishimiye ariko uwo mwishimanye muri makeya uwo mwishimanye nyine mwasabanye na nk'inshuti yawe mukajyana ahantu mugasohokana mushobora kwishimana muri ubwo buryo mugahana nyine tiraranga mugasomana ok twamaze kuyibona iya mbere ni tiraranga no gusomana n'abantu bakundana mbese muri make yego n'abantu bakundana muri make yego kandi akandi ka kabiri kandi ka kabiri ni ukuba yenda umusore n'umukobwa bakundana basomana gute bagasomana yenda nk'umuhungu agasoma umukobwa ku ibere aribyo bya biriya naberetse ibyo bimaze iki ibyo bifasha umukobwa cyane nkange igihe biramfasha nk'umuhungu ansomye ku ibere biramfasha ndishima mu mubiri ngo ni ukuvuga ngo gusoma ku ibere ni kimwe mu bintu wenda umusore ashobora gukora umukobwa kugira ngo abashe kuba byagenda neza ni kimwe mu bintu muri bimwe umusore abasha gukora umukobwa akaba yakwishima cyane hari utundi bwoko bw'utubizu tugiye tuzi harimo mu kiganza harimo ku manga harimo ku itama harimo ku munwa bisanzwe utwo nk'uko two tumaze iki utwo musore two ikintu tumaze ni uko dufasha umukobwa cyane nk'umukobwa akishima cyane si n'umukobwa gusa hari n'igihe n'umusore yishima nk'akuma koko ku munwa bose urumva bishimanye niba bahanye n'urugero nk'ururimi tiraranga baba bishimye bose ok none wenda nko gusomana ese bishobora kuba imwe muri mu bintu umusore akunda gukoresha kugira ngo yigarurire umukobwa cyane rwose nk'umukobwa bishobora kumukurura nyine umusore akamusoma akamuhatira aranga umukobwa bikazagenda bikajya bihora bimwibutsa wa musore bigatuma akomeza yumva mu wa musore cyane ni ukuvuga ngo umuntu mwasomanye biragoye ko bamwibagirwa biragoye cyane ko natwibagirwa umuntu
twasomanye kuko mba numva ari igihango gikomeye cyane twahanye nuko nubundi mukorana imibonano n'umuzabitsina kumva ko ari cyo gihango cya mbere muhanye nyine mu buzima mwahora mwibukiranaho nicyo nacyo gituma umukobwa ashobora gukomeza yiyumvamo umusore cyane kuko yigeze kumuhatira abandi kandi hari abatajya bayiyumva abandi bivuze ko ari umuntu runaka wenda ushobora ko ntabwo ari umuntu wese ushobora guhatirange yego ntabwo ari buri wese ayiha umuntu yumva yiyumvishijemo bishimanye aho ngo niba ushobora gusoma wenda biri seriye cyane gutya cyane biri seriye ukamwiyumvamo ukamuha mbega keya muri make bwa mbere wasomanye ryari bwa mbere nasomanye ndumva nari mfite imyaka 16 nibwo natangiye gusomana n'umusore numva ni byiza numva ndabikunze byagenze gute byacutse kuki kugira ngo musomane umusore yaransuye ndamuherekeza nyine turi kuva mu rugo tugera ahantu nyine mukabwibwe ndamusoma arambwira agasetire arambura yize nayo icyo gihe ntabwo nari nakabimenya neza numbaje tirahandi cyane arambwira ambwiye nyine tubikoze numva ni byiza numva ndabyishimiye numva nzahora mbikora ese wabwiye nyinshi byari byo kandi utarabizi yarakwigishije yaranyigishije yarambwiye ngo bikora kuko naransoma numva ari byiza cyane ngo ngubwo uhita utangira kubikora uhita ntangira kubikora none nk'iki wenda ushobora kuba wagira inama hari umuntu wenda ufite umuntu bakundana n'ishyiri we cyangwa se n'umugore we cyangwa se n'umugabo we ese gusomana ni irihe banga ririmo rishobora kuba ryatuma yigarura umutima w'uwo ashaka kubakundana nk'inama nagira abankurikiye tuvuge abasore abakobwa abamama mwese muri aho mumurikiye nuko niyo mwajya gukora igikorwa muri kumwe n'urugero umukobwa n'umusore bari kumwe ugomba kubanza kwiyumvanamo ndi kuvuga n'ukwishimana mukabanza yenda n'urugero mugahana tirarange iyo muhanye tirarange rero bifasha cyane cyane mwese mukabasha kuba mwasomana mwishimanye mwumva nta kibazo nicyo nshatse kuvuga ubwo gusomana tubonye ko ari imwe muri tekinike z'ingenzi ishobora kuba zatuma umusore cyangwa se umugabo yigarura umutima w'uwo bagiye gukorana iki gikorwa reka tubashimire abashobora kuba mukomeje gukurikirana ino media tv nk'uko bibona ari n'icya kiganiro cyiza cyane tuba twabagejejeho na wa mukobwa mwiza cyane keza reka tugushimire yego murakoze cyane wasoze ugira icyo ubwira abadukurikiranye abadukurikiranye aya masaha icyo nasoza mbabwira nuko ibyo tubaganirije namwe mwarimu duteze amatwi benshi muduhanze amaso turabona nuko mwadukurikiza kugira ngo mubashe kujya mwubaka ingo zanyu neza abagabo batabaca inyuma nanjye rero reka mbashimire cyane tuba kubunze mwadukurikiranye gatanu kuri gatanu icyo mbasaba nta kindi ni ugukora share like subscribe ndetse na comment kugira ngo ibitekerezo byanyu byiza by'ingenzi mujye mubitugezeho gatanu kuri gatanu kugira ngo tubagezeho ibyo mukeneye nari Chris bye bye ciao